Ndavuga isi y'ubusizi hamwe na Iruta Byose Michel. Isi, ndavuga isi y'ubusizi. Ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyagera mu wundi, ntiyakora nkawe wari indashyikirwa. Umutima wa Michel niwe uzi icyo wahombye, uribara urabizi, ubu wirirwa uhonze wabaye nk'impunzi urasekwa n'abagenzi. Uwamunyuraga wese umureba ukamwenya mukamara n'isaha mukanafata n'indi n'agatoki ku kandi murebana akana, muhimbana utuzi na muterana uturabo, wamuhaga uwo mwanya mukica akanyota ngo ubuke aho ngaho ntibwagira icyanga. Ibuka ko ibihe byinshi umuherekeje atashye yaguhaga ikiganza tugira ijoro ryiza, mukababara mwembi musanze ababyeyi mubwirana yuko mudateze gutana, ngo byaba na ngombwa no gupfa mukajyana, mukarahira cyane gukomeza igihango. Kebuka ishyaka ryawe bakumbuza cyane bakamvuga byinshi, ntiwajyaga uripfana ukavuga ukuri kwawe warwanya urugamba. None ubu ngubu wansiganye umupira nabuze uwo gupasa, haranyerera kandi sinabona intsinzi tutari kumwe unyumve. Tabara ndarembye, ndarambiwe rwose kuba mu bihe nk'ibi, njye simbimenyera, njya nkumbura cyane ibyo twarimo twembi. Ibuka akayaga keza karimo ubuhehere tureba iryo sunzu aho rya Karisimbi dusingiza Imana yahuje njye nawe. Ibuka abasore benshi wateye amashoti ugakunda Michel, komeza ubwo bushake, ikimwishe ngo nuko udashaka kumwumva. Ngiya gutelefone ngo kupa telefone ntaraguca iryera guhera urya munsi, yavuze ko muhuru hapanga gahunda. Ubu yantumye rero ngo waze icyo mupfana, ngo icyo mupfa cyo ntacyo, ngo bayo nakize, ngo wamumenyesha ngo kandi akakumva. Ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyagera nk'undi, ntiyakora nkawe wari indashyikirwa. Yaguye mu kantu ngo umunsi mugera, ndetse yarabirwaye ngo aramutse akubonye ngo waba mubyaye, yaravunitse cyane. Cyo wituma aremba, ibyo bavuze kera bahiga kudutanya babigereho rero bazabyina intsinzi, oya biburize mu nsanga. Umutima wagukunze wo ntaho wagiye, umusore wagukunze hari icyo yabaye ndetse kitari cyiza, nyaruka umutabare. Ngo umutima wahoranye waziraga imiraya, azi neza aho uvuka, kuvuka mu bantu mubanire rwose umukiza ku gahinda. Kigarure mukunzi, mukomeze umubano, mukomeze imishinga, mutegeka icyo ushaka gishakana umwete, mugishanye inama. Mubwire icyo ukunda gikunde burundu, mubwire icyo wanga icyo cyanga urunuka, ntazabura ubwenge ntiwamuha umwanya. Nimuce inkoni izamba umuhe iminota yindi agerageza amahirwe. Michel ndamuzi ntuzicuza rwose wazaguteteje, ariko mubere muganga, mucungure rwose, tebuka ataraca, mucanire yote, muramize urukundo ruromora cyane. Icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyagera mu wundi, ntiyakora nkawe wari indashyikirwa. Isi, ndavuga isi y'ubusizi hamwe na Iruta Byose Michel. Isi, ndavuga isi y'ubusizi.